kagame poro wezinga karago turambi ugo bichinga we ababye iwa chuwaraba maze abavandi mgevo surabate mfubji nabafakazi barichkwa ninzara kagame poro wezinga karago turambi ugo bichinga we mutungo wijugu wara umaze ugura madeje na magorof ama modoka meza ni waror abana warubanda bichkwa ninzara kagame poro wezinga karago turambi ugo bichinga we abana biji ugura wafata ukabima za bruse mumashur ukoereza bawe mumahanga iyo za Amerika no muburaye kagame poro wezinga karago turambi ugo bichinga we iji ugu chatu wara jifashe uchuwa kamibi ugu bibi Ichagatsiko kawe kabagashize na miliyoni zindi zicwa ninzara Kagame poro wezinga karago turambi ugo bwicanyi bwawe Gasabo na gakenye bakuzinutswe barambi ugo bwicanyi bwawe Gisagara na Gicumbi barakuvuma barambi ugo bwicanyi bwawe Bugesera na Burera barakugaya Ibyo bita gushimuta singoma ngo umuntu bamushyira umujugunya mu ijosi singoma ngo bamutere califom ibyo bita gushimuta ni no gushuka umuntu ukamugeza aho ushaka ko agera bitari ubwende bwe ni ugushimuta mu bintu Kagame ejo yavuze ko kubiganza bya Rusesabagina hariho amaraso y'abaturage ariko wayafite no kumunwa we aramwe arajojoba arajojoba urumba aramujojoba nk'imvura y'amahindu kuko ibyo nta nukeneye kwibwira Kagame kuko arabizi kurusha abazimana bapfuye kandi uko byagenda kose awe abafa bose uko FPL yakomeza ibintu kose uko yashimuta kose ewe nibashake bazashimute kugera ku wanyuma ariko kugira ngo hazabe inkuru ngo abanyarwanda babayeho babigwari aho umugabo ahangara kihagana mugenzi w'umuntu yamuhaye uburyo bihagije natwe tugasubiramo iyo ntero ahubwo hazabe inkuru ivuga ngo hari abanyarwanda banza karengane bagwa ku rugamba bose barashira kugira ngo tuzabe twitwire izina rine rero muvandimwe François namwe barwanye b'imbindiro amatwaraho muri hose mukomere uko byagenda ko tuzatsinda murakoze radio ubumwe uyu munsi turi kwa mbere tariki ya 7 Nzeri 2020 muri studio radio umwe muri kumwe nange Stéphane Mukashema abatumire bacu ni Pascal Imanirakiza François Mutiyemungu na James Munyandinda banyarwanda banyarwanda kazi mbanje kwasuhuza mbifuriza ibihe byiza mukurikirana radio umwe uyu munsi ingingo twabateguriye cyane cyane irarebana neva mu mwobo navuga ko ari kuva mu mwobo kwa Paul Kagame umaze amezi atandatu yaraburiwe irengero amezi atandatu ashize nta munyarwanda umwumva abantu barashize mwabonye aba basirikare cyangwa polisi bica mwabonye abantu basenyewe byinshi coronavirus bavuga ngo abantu nibahere mu nzu ihadi bazo byinshi ariko Kagame ntigeze agaragara ngo ahumurize abanyarwanda ngo abanyarwanda bamubone nyuma y'amezi atandatu nibwo ejo yagize gutya aragaragara agaragara nabwo yishongora bikomeye none James Munyandinda mbanje kugusuhuza ngo hayikaze ndagira ngo aka kanya udusobanurire ibyo ejo wumvise James Munyandinda wakurikije ejo discours ya Kagame nyuma y'amezi atandatu aho aza yishongora avuga kuri Paul Rusesabagina wagizwe wabaye indashyikirwa akabona igikombe cy'uko akijije abanyarwanda bari mu kaga none
Kagame ati ntabwo twahinganira abantu bamena amaraso. Kiriya gihugu urakizi wari abanye na Kagame. Iyo Kagame avuga ati ntabwo twakwihanganira abantu bamena amaraso, iryo jambo riravuga iki? Uraryumva ute mu matwi yawe nk'umunyarwanda? Ubundi ati n'abandi basigaye hariya, gutangira kuri Padiri Nahimana Thomas, ati bose bazisanga twabagejeje hano. Kagame ni maji, Kagame ni igiki, ku buryo yakwirirwa atera ubwoba abanyarwanda? James Munyandinda. Murakoze Madame Esperance, ndagusuje nsuje aho turikumwe mu kiganiro hose n'aba kuri tekinike n'abakunzi ba radiyo y'ubumwe. Ku kibazo rero warumbajije, nagira ngo mubwire ko Kagame ibyo yakoze mu kiganiro cy'ejo jyewe naragikurikiranye, nakurikiranye iby'ingenzi byose byarimo, ariko nashimiye Imana cyane kuko Kagame yavuze ibintu kwa kwishongora kwe, iyo bita kwishongora, yavuze ibintu bidashobora kuvugwa n'umuntu ubanza gutekereza kabiri mbere yo kuvuga. Mbese ikintu cya mbere, mwibuke ko kwifatwa rya Paul Rusesabagina, kwishimutwa rye akurwa Dubai akajyanwa i Kigali mu ndege ya Kagame, RIB kwa kuboko kw'iterabwoba kwa Kagame kwitwa RIB, kwatangaje yuko ngo ku bufatanye n'ibihugu by'amahanga ngo na mandadare zari zarashyizweho ngo uyu Rusesabagina bamwereka abanyamakuru n'abanyarwanda yuko yafashwe, mbese bamwereka nk'umunyago. Ikinyamakuru cya CNN kivuganye n'umuvugizi wa Dubai wa United Arab Emirates, avuga yuko Rusesabagina yagiye muri iyo ndege private jet ku buryo bwubahirije amategeko, bivuze yuko bateye kashe muri pasiporo ye. Avuga yuko nta masezerano Dubai cyangwa se UAE ifitanye n'u Rwanda yo guherekanya abanyabyaha. Avuga ko nta mandadare zihagarika zifata Paul Rusesabagina zihari zigeze zibaho, bivuze ko ibyo Ribu yavuze byose byari ibinyoma. Icyo ni icya mbere. Noneho niho abantu bamwe, jyewe ubwanjye nanditse ku Facebook nibutsa abantu yuko yuko umuvugizi yavuze ngo yagiye muri iyo ndege ajya muri East Africa ku buryo bwemewe n'amategeko bitagomba kwizerwa. Kubera iki? Kubera yuko mu gihe bikozwe na embassy y'u Rwanda muri icyo gihugu kugira ngo abe kidnapped, bakora ku buryo na passport ye bayiteramo kashi, bigaragaza yuko agiye mu Rwanda bidakozwe nawe nkawe. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, birashoboka ko bamutera carifom bakamujyana muri iyo ndege akagenda atazi iyo agiye. Ni kidnap bakoze, abduction. Iki ni icya mpuzamahanga nabyanditseho ngiye ku Facebook. So ni ukuvuga ngo ikindi ubwo iyo page yanyuzeho. Noneho tujye kuri Kagame ejo. Kagame ibyo navuze ngo njye nashimiye Imana cyane kuba yaratumye Kagame avuga ariya magambo yavuze, nuko icya mbere yakubise hasi byo ukuboko ke kw'iterabwoba kwa RIB kwavuze. Ni ukuvuga ngo kugeza ubu Kagame yagaragaje yuko ngo Paul Rusesabagina yabaye abducted, ni ukuvuga ngo yashimuswe hakoreshejwe kumushuka, kumubeshya, ngo bifashije icyo yise ngo ni narrative z'ibyo yemera. Urumva? Ni ukuvuga ngo
ibyo bita gushimuta singoma ngo umuntu bamushyira umujugunya mu ijosi sinoma ngo bamutere califom ibyo bita gushimuta ni no gushuka umuntu ukamugeza aho ushaka ko agera bitari ubwende bwe ni ugushimuta nibyo mu rugero umuntu ashobora kubwira umukobwa bigana n'urugero kuri kaminuza wenda ngo aze mu rugo basangire vin cyangwa se basangire umutobe kuko n'uto amavuko iyo umukobwa aje wa muhungu akamukubaganira wenda tuvuga akamufata ku ngufu ntabwo umuhungu ashobora kuvuga ngo yarizanye mu rugo iwanje ntabwo namufashe ku ngufu aza mu rugo no ni ibikorwa bibiri bitandukanye hari ukumushuka akagira mu rugo bitari ku bwende bwe biturutse ku byo wamubeshyesheje byanze bikunze ntibikuraho cyacyo cyo kumufata ku ngufu urumva bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga yuko ni ibyo Kagame yavuze ni ukuvuga ngo babashije gukidinapa cyangwa se gushimuta Rusesabagina bakoresheje kumushuka ni ukuvuga ngo icyaha cyo gushimuta kiriho Kagame yaracyemeye n'abavoka b'umuryango wa Rusesabagina ntibakeneye undi mutangabuhamya ku ishimutwa rya Rusesabagina Kagame ubwe arahagije yitangiye ubuhamya icyo ni kimwe urumva icya kabiri Kagame yavuze yuko ngo Rusesabagina dakurikiranyweho ngo ubuhangange bwe nabwo abusenya ngo nubwo ngo muri ubwo buhangange bwo kuko ngo yatabaye abantu ngo arabari bahari batabyemera nkawe banabivuguruza ngo yanishyuzaga amafaranga urumva icyo Kagame ashinja aziza Rusesabagina ni kimwe n'icyo yahoraga yiciye Patrick Karegeya popularite ni nacyo yiciye umutagatifu Kizito Mihigo popularite kumenyekana gukundwa n'abantu ariko bigeze kuri Rusesabagina ho hari ikindi kintu cyiyongeraho Rusesabagina yamaze usibye kubaka izina kubera ubuhangange yakoze n'ubumuntu bwo gutabara abatutsi bicwaga benshi ibihumbi n'ibihumbi n'abantu bahigwaga muri 1994 1900 ngahe muri hotel yayoboraga ariko yageze na contacts zitandukanye kandi zihoraho urabibona so Kagame yamubonaga nk'umuntu ushobora kuba yatekerezwaho n'abantu bajya bumva yuko bashobora kugira uruhare mu gushyira abayobozi mu biguruna kuko na Kagame ntabwo yishyizeho aziko uko yashyizweho niko abamushyizeho bashano gutekereza undi wamusimbura so uko atekereza wese ko batekereza ko yamusimbura akora uko ashaka kose akamwerimina so ntabwo rero Rusesabagina byumvikane neza Kagame amuhora ngo ubwicanyi nkuko abivuga nabwo kamuvugeho aribwo buriya bw'inyabimata ibi nabivuze bukiba ubwo bwicanyi bw'igikorwa kuko twabonye amakuru kandi amakuru twabonye turizera ko ariyo niyo mpamvu nge navuze nti kugira ngo icyo gihe niba kanibutsa neza ko Perezida Nkurunziza nyakwigendera Imana imwakira ni muwe rwose kuko yavuye muri ubuza bw'isi ari umuntu ujuje ubumuntu kandi w'intwari yari amaze kurega Leta y'u Rwanda muri East African Community agira ngo inama yicare yige ku kibazo cy'u Burundi n'u Rwanda afite n'ibimenyetso bihagije by'amabombe by'abantu b'abanyarwanda n'ibikorwa byo gushaka gukura ubutegetsi bwakoresheje imbaraga Kagame ubwe undi abifitiye preve Kagame mu gushaka preve yohereje abakomando bo muri special force abakomando bari muri special force bayoborwa n'umujepe abo bakomando nibo bakoze ibikorwa hariya inyabimata kuko bari bazi ko na FN imaze igihe iharwanira yari maze no kuhava niba nibuka neza icyo gihe bice abaturage batwika amamodoka barangije radio Rwanda ihita ibitangaza kuko n'ibindi binyamakuru bya rushyashya na bya gihe
bia bindi bikora nga za eriterimu zo hambiri. So noneho icyo gihe mwibuke neza jubuganje kuri radio ubumwe hano nabwiye abantu ni ntimwemere kugwa mu mutego nuko Kagame akora iyo yarwanaga na Habyarimana mu kwezi kwa kabiri 1993 yarambutse aragenda yica abatutsi babagogwe radio mwaburitangaza yuko bishwe n'ingabo za Habyarimana na leta Habyarimana icyo gihe ingabo z'inkotanyi n'abagamo zagabye ibitero mu gihugu hose zigarukira Shyorongi urumva ni oniye dusubije inyuma ariko abatutsi bishwe n'abakomanda b'abagogwe bishwe n'abakomando bavuye ku murindi bari coordinated na Kabarebe bari controlled na Kabarebe uramyumva now icyo kibi cyambere amazana arusha aba ananiwe kwicwa ko yavuze ko dusubira inyuma kunshuro ya kabiri Bigemana amaze gusinya sonera arusha Kagame yoreje escort sibe babiri barasaga misile nzi Frank Nziza hamwe na Eric Hakizimana barasa indege ya Habyarimana ikimara kuraswa radio mwabura ifashijwe n'izindi radio muzamanga zari zishyigikiye FPR ko ifata ubutegetsi bemeza ko iryo raswa ry'indege ryakozwe na Colonel Bagosora urabyumva icyo kivaho cyo kurasa indege agishize kuri Colonel Bagosora noneho arongera ejo bundi aragenda yica agenda yica impunzi muri Congo amaze kwica impunzi muri Congo ibyasutse ni mapping report binavugwa ko yaba aina genocide yakorewe abahuti ikorwa n'ingabo za Kagame ndagira ngo mbabwire yuko Kagame yahise atangaza Congo izo munzi zishwe na macinya Congo zitishwe n'ingabo za Kagame biri ku record zishwe ku mabwiriza ya Kagame zishwe ku mabwiriza ya Kabarebe zishwe zirashwemo za mota za RPG za machine gun za 14 twin barrel zizengurutswe kugezaho baze hay corridors zinyuramo yo guhunga zihunga zisubira mu Rwanda zimwe urabyumva so ibi mvuga ndeyo byumvikane neza so devejo bundi General Kayumba Nyamwasa amaze guhunga asanga kone Patrick ajya muri South Africa Kagame akoresheje urwego rw'iperezida rwa G2 rw'iperezida rwa G7 akoresheje Major Karangwa bate ya magrenade mu gihugu hose aya ni amakuru dufite tuzi urabyumva ziterwa mu mujyi wa Kigali n'andi hose arangije akoresha ibinyamakuru bye gutangaza ko ari Kayumba urimo kunaga izo grenade we na Karegeya urabyumva bashirwa ibyaha by'iterabwoba urabyumva so Kayumba yagiye araraswa inshuro zingahe bakumva ko ngo urimo kuraswa ninde nkubwira abanyarwango wa muteroristi Kayumba Nyamwasa amaze kwica kone Patrick Ayijyango wa muteroristi kone Patrick Ayijya yishwe byumvikane neza nta muteroristi bigeze bakora abakugira ibikorwa byo gutera ayo magrenade barazwi ababihagarariye barazwi abahimbwe nk'abatanga buhamya kugira ngo bajye kwishinja ibyo byaha kugira ngo bafashe ibinyoma bya Kagame gushinga imizi kumvikana barazwi baranari bamwe baranabyanze urabyumva so ibi bya rusasa abanyana byo kumushinja ibyaha byakozwe na Kagame akoresheje special forces ibe ntabwo bigomba kwemerwa ni ukuvuga ngo ni ngombwa yuko habaye iperereza ryigenga Kagame azaryemere ribeho bazagaragaze abishe abaturage inyabimata banyabo bwo kubeshya rusesa abagina yericyo navuze kuri icyo wenda ibindi byo ubwo turaza kubivugaho ni muza kubona akanya kuko akanya ni gatoya gusina wabwira icyo nuko ibyo Kagame yavuze ejo igihe byaranshimishije cyane kuko nibyo byiza byo kugira mu perezida uvuga nkaya mvuga y'ikinyarwanda bita ngo ni bavugirije nk'inanga y'igikenyeri ibintu yavuze byose
biramushyira nuvuga ngo biramubambisha we kubwe ibintu yavuze byose ejo Kagame we no kubyo yavuze kuri Padiri Thomas Nahimana wenda sinshaka kumutindaho cyane kubera umwanya muke ariko we Padiri Nahimana yamuvuze yuko ngo yavuze ko ngo azisanga mu Rwanda atazi uko yahageze wacyo kimwe n'abandi bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga yuko yabwiye abanyarwanda n'amahanga yuko igikorwa cyo gushimuta batavuga rumwe nawe n'umushinga ukomeza yanavuze ko na Paul Rusesabagina ngo yashutswe ngo ni inzego zishinzwe guhiga abanzi b'igihugu zishinzwe zishinzwe gushimuta nicyo yavugaga mu Rwanda hari institutions ziperereza zidafite ikindi zikora ziperereza igipolisi ahubwo zishinzwe gushimuta abatavuga rumwe na leta ibyo Kagame yabideklaye ejo icyo ni ikintu gikomeye ubwo ibyo mapping report ni mu saa kumi akanya ndaza kubivugaho yavuze ibintu bikomeye cyane kuri mapping report kandi biriya nibura ni byiza ko abivuga uko yabivuze kuko ni ikibazo afite kimukomereye kurusha ibindi byose ni mapping report kugeza uyu munsi nicyo namvuze murakoze ndagushimiye cyane James Munyandinda kuri ibyo bisobanuro duhaye Pascal Manirakiza ejo wakurikiye ijambo rya Kagame aho yavugaga uko yasobanuye yishongora cyane urongera ukurikirana n'abantu barukuye mbukiye muri Mirikorine harimo umugore witwa Nyiramirimo ati nashimishwe cyane n'uko Rusesabagina yafashwe yabisubiyemo kandi akavuga ati yanyoreje imodoka n'abajandarime inyamirambo makuza w'ikimubabaje ni ndaye ngo ntabwo yigeze ahaga abo ni abayobozi abo ngabo bitwa ko ngo ari nararibonye ibiriya bintu iriya myitwarire urayivuga wiki abatazi nyiramirimo yavaga indimwe na Kabagene Eugenia yabaga muri PL yarishwe we ntabwo yabonye abantu nka Rusesabagina ngo bajye kumukuraho yarari yarishwe n'abandi bose hari benshi bari bafite nayo mafaranga ntabo nabo bayaha ariko nyiramirimo bakuye inyamirambo bakazana muri Mirikorine mwamwumvise ari mabyina yishimira ku muntu ko ari mu kaga abanyarwanda nk'abariya urabafata ute noneho Kagame ibintu yavuze biriya bikangisho bye urabivugaho iki atera ubwo abanyarwanda cyane cyane abanyapolitike urakoze Madame Esperance Shemiru muvandimwe wambanjirije James Munyandinda abisobanuye cyane ariko munyemerere nsuze abakunze baradiyo ubumwe n'abanyarwanda muri rusange ariko reka mpere kuri Kagame kuko umwero nyine uturutse bukuru w'abanyarwanda barabivuga ngo ukwira hose ukagera hepfo no mu batindi ko bamakuza na Odette Nyiramirimo ariko kuva kuri Kagame iteka ngiye mpara mvuga ni Kagame nk'umuntu washyizweho n'aba banyamwigendo b'abakapitaliste akaba akarema FPR nyine ishingiye kuri ayo mahame nyine iyo y'agatsiko k'abakapitaliste kagomba gukenesha no gutunga buri kintu cyose gikenewe kagakoresha kwica n'iterabwoba ntabwo bitunguranye kuba yitwara kuriya cyangwa se akora biriya yishimira ndetse ko yafashe umunyarwanda ku munyarwanda yashimuswe abanyarwanda ari ikintu kimwe mugomba kumenya tugomba gushyira mu tugomba kuzirikana buri munsi ni uko aka gatsiko uburyo gateye uburyo kubatswe n'abagashizeho iyi misiyo kaba gafite ni yayo ni nk'uko bavuga y'abakoloni bari bafite igihe bari bari muri Afurika ntabwo misiyo yabo bari baje gutwara ubukungu bwa Afurika no gufata abanyafurika bakabakorera ku nyungu zabo ibyo rero baragiye babishyikira bamwe mu banyafurika na Kagame na FPR niyo etape barimo
ndetse nabonetse nabo na leta yababanjirije urugero ya Byarimana wabonaga niyo murongo ari yaraganye muretse ko bamwe baraganye ufaransa kandi bakagana ibindi bice so yenda byatandukana mu buryo bikomeye mu buryo bugiye gukomera mu buryo ubwo gutsiko bwakoze mana iko usanga nacyo kibazo twagize nyuma y'inyo bwa Afrika so rero kubaga makoro ibi niko nyine akwiye kubakora uko nibyo yubakiyeho kuko iyo ngiye kurera mu byukuri kumukubohora kwa Afrika ikintu twatwubakiyeho abatekereje ubwenge bwa Afurika nubwo abirabura muri rusange ari abari muri diaspora ari n'abari muri Afurika imbere ku mugabane ba Kwame Nkrumah ikintu cya mbere bari bashingiyeho ni ubumwe bw'Abanyafurika ubwabo yemwe nayo mpamvu batigeze basubiramo imipaka iraciwe n'abakoroni kuko basanze ibihugu bya Afurika bizarwana ahubwo baravuga bati twagirana amasezerano tugakora Afurika yunze ubumwe ubwo bumwe nyine ndagaruka ku bumwe bwagomba guhera no mu bihugu imbere nk'abanyarwanda tukaba twunze ubumwe Kagame rero kuba adashobora kubaza icyo kintu nk'umuyobozi w'igihugu amenye ko ubumwe bw'abantu ari cyo ariyo ngingiye ya mbere ubwabyo bihita bisobanura ko nyine ibyo ngomba gukora byose bigomba kuba bitagira umutwe n'ikibuno kuko nta idea nta gitekerezo kimwe bafite n'abantu babajura gusa bahawe igihugu n'utwe dutsiko twabampatsa ibihugu ngo badukorere bakora nyine ibyo nta gitekerezo na kimwe FPR mu by'ukuri ifite kuko kwigamba ngo washimutse umunyarwanda bavandimwe banyarwanda ubu ngubu turi mu gihe cya covid n'urugero ibihugu by'uburayi burusiya cyangwa se ubushinwa n'ibindi bihugu ubu ngubu ubutasi bwabo buri ku rukingo rwa coronavirus ubu barareba bakaba bavuga bati se ubushinwa buzasura urukingo ryari ubu butasi bw'ubwongereza sinshidikanya ko buri ku bushinwa ubutasi bw'ubushinwa sinshidikanya ko buri ku bwongereza ubu bihugu bihanganyire muri ubwo butasi ubu bihugu bihanganye ku nganda mu butasi bivuga biti se ni rugero ko Volvo yasohoye imodoka ikoresha bateri cyangwa Toyota igasohora imodoka benzi igasohora imodoka twebwe nka Volkswagen cyangwa se wenda tuvuge wenda Hyundai muri Korea tuzakora iyo modoka dute kugira ngo tubashe gucuruza abandi bari mu butasi bwa za formide ariko umuntu wagama ari mu butasi bwo kuneka umunyarwanda aba bantu ni ifo yaravuze ngo ntagatsiko k'amabandi yitwaje intwaro nta kugira ngo ugire icyo ukavuga aho ugomba kureba neza kukataye umurongo ko mu by'ukuri bigakora nibyo kakwiye kuba gakora kuko nta abantu bakagize uko bagiye bidevelope uko bageze ku butegetsi polisi zabo karakteristike zabo n'abantu b'amabandi bashyizwe ku butegetsi nk'uko bakasi yashyizwe ku butegetsi nk'uko Mobutu yashyize ku butegetsi akarwanya abanyafurika bagenzi b'abanyangora mu kwigenga gafatanya na apartheid n'uwashyizwe ku butegetsi nk'uko Diamine yabushyizweho n'uwashyizwe ku butegetsi nk'uko Kofi muri Ghana yabushyizweho agahiga Kwame Nkrumah n'ubushize ku butegetsi nk'uko babangita bashyizweho muri za Nigeria bagakora ishano naho gatsiko nyine FPR Paul Kagame nyine iri presenta mwibuke ko arega abanyamerika na finansi ntambara ya FPR mwibuke ko target yabo ntabwo cyari ikibazo cy'abahutu n'abatutsi cyari ikibazo cya Congo gukuraho mu butu kuko mu butu yaramaze kubahinduka bagomba gushaka kubakorera mu karere w'ongoro ni FPR ni Kagame niyo mpamvu rwugema yabizize nyine yishwe rero kuba Kagame ari ku butegetsi ateye gutyo nibyo agomba gukora nuko nyine igiti cyari imbuto zacyo ntabwo ushobora kugenda ngo ugende ku gitovu ngo gisabe kwera amapapayi ntabwo bishoboka ariko niba tugomba kwibaza ku musaruro wa FPR abajenerali dufite ni bande abayobozi nyine dufite mu nteko ni bande bashyirwaho bate batorwa nande na bize hehe ibitekerezo byabo ni ibihe bateye bate ayo matora agenda ate nicyo rero Kagame ntinge icyo namubwira turamuzi Kagame turakuzi naho ugeza ntacyo warenza ugisigaye nuko abanyarwanda twebwe tugomba guhaguruka aka gatsiko nyine kaba karahise mu kinesha rubanda no kuba sinzika kakirwa kabashira umuta aho bari hose nungwaruka tukagakuraho tugakirukana nta yindi sori cyo beretse kugasenya tukarema igisirikare cya rubanda polisi ya rubanda n'umuyobozi wa rubanda tukarema abanyayi politiki y'abaturage bashobora kurengera abaturage nta munyarwanda uzongera kuzira ubunyarwanda cyangwa se kureka kutabyumva kimwe nawe tugashyiraho umuntu uzi neza icy'ubumwe bw'abantu buvuze biciye agahinda kubona u Rwanda
nyuma y'ubwigenge nyuma y'imyaka 50 munyarwanda iperereza ry'u Rwanda rishingiye mu guhiga undi munyarwanda biteye isoni. Korea ejo buri isi Korea y'Amajyepfo ejo mu 1952 ivuye mu ntambara ekonomiya ya Korea sore Kenya yarushaga Korea ekonomi ibihugu byinshi bya Afurika byarushaga Korea y'Ikoreya ibona y'Amajyepfo yingiye rwose tuguraho uzasamusanga n'ibiki byose iri mu bihugu cy'ubu bwiza ku isi. Ariko icyabiteye nuko bamenye ubumwe bw'Abakoreya bakavuga bati Korea igomba gukora ku buryo izamuka nka Korea bakareka urwana ubwabo. Ariko urabona Kagame mu 2020 intambara ishoje ku munyarwanda umunyarwanda rwana n'undi perezida akajya kuri televiziyo mu 2020 akigamba ko afashe ukwe ko yashimuse umunyarwanda kandi ko n'undi azamushimuta akigamba ko hari abo yarashingwa hari ababona ubutabera aho ngaho ku kibuga nyine akigamba ko biteye isoni wagira ngo bagaruye umuhoro wa Suwezi cyangwa se ngo yakoze ishyano nini wajya mu ruganda yubatse. Ariko nyine n'uwo Kagame naho nyine Odette nyine na Makuza none se mw'abantu mwe umugabo uvuga ngo muri Mirikorine Rusese bagira ntiyamuhaye ibiryo bihagije Pascal namuvugaho iki? Nge sinzi ngewe nagize igihe cyo guhigwa nzi cyo guhigwa bivuze ukihisha aho wihishe ntabwo utekereza ibiryo hari aho wihisha wenda ukihisha abishi bakwirukankije ukabona imbere bakuzengurutse inyuma barahari ukihisha nk'ahantu ku gahuru cyangwa ahantu mu kavumo iki umutima uratera ugatekereza ko umuntu uri mu nzira yumva wa mutima wawe udiha nta mwanya w'inzara uba ufite n'ibiryo n'iyo ubungutse ukagira umwanya wo guteka cyangwa ukagira umwanya wo kubona ibyo kurya ntubishobora ibiryo ntibimanuka ubwo ni ubuzima babayemo bazi neza icyo buvuze. Ariko iyo umuntu w'umugabo wayoboye inteko ngo icyitwa inteko nshinga amategeko arenganye undi mugabo mugenzi we wundi yamuhaye ibiryo bihagije ubwo nyine n'ubwo nyine ni Makuza yayoboye sena Pascal yabaye na minisitiri w'intebe ahubwo se arakibuka ko atahaze kiriya gihe kuko yabonye umwanya wo guhaga ntabwo yaba yaraguye n'ivutu akaba yari yaranabyibagiye ku cyo gihe atariye ngo ahajyemo akabyaramo aho ni ikibazo igihe u Rwanda ruzaba rukiyobowe n'abagabo nk'aba we ntidushake twese tuzashije ku rugamba urwo rugamba nzarubaho ubuzima bwanjye bwose igihe u Rwanda ruzaba ruyobowe n'abagabo nk'aba bameze batya batekerereza kuri uru rwego rwose njye bazasya mvome niba ari kampungi ndakubwiza ukuri naho Odette wahungishijwe umuntu akagufata akagukura ahantu wari uri akagenda akaguhisha wa mugani riba ruba riraye kandi ngo hataka nyiri ubukozwemo nyine nyiri ubuteruranwa nakewo aryamye muri hoteli abandi bari mu bishanga bari mu mikoki abandi barara rwantamba umuntu ubwira ntibuke abandi babicirwa abana mu maso abandi bakicirwa ababyeyi mu maso abandi bari mu mirambo abandi babatemye bakanga gupfa bakamara imyaka bakamara iminsi itatu baborogera ku gasozi abandi ariko sinzi niba njye iyo numvise aba bantu njye birangora niba bazi amateka niba barabonye ibyatubayeho niba barabonye ibyabaye muri rya Rwanda niba hari njye birangora kumva experience bagize ntabwo nzi umuntu murakoze wagira icyo bavugaho se yabavuga ngo ntacyo murakoze ndagushimiye cyane Pascal Manirakiza François mutuye mu ngo nawe ngo uhaye ikaze ndagira ngo mbere yo kugira ngo ngire ikibazo nkubaza umutekano wifashe ute ubushize bari baguteye za ntore hamwe ni ntore hamwe niko basigaye bazita za Kagame baraza kumenera imodoka ubu none w'umutekano wawe wifashe gute kwa Nyakarundi baba baraguhaye agahenge urakoze Esperance kugeza aka kanya nintu wakimo kurikirana cyokora kamera zimwe zo mu baturanyi n'abaturanyi bashoboye kwidentifya imodoka
yabigize mu ruhare ya Gordon SUV ubwo banyirayo bazimenya cyangwa bazabikurikiranwa byaje byose hari amakuru menshi yafatika bise yarangije kubona iyo modoka Gordon SUV ubwo umunyarwanda bawitunza Ned Montane cyangwa mushuti wabo ubwo byaje byose bizamenyeka nta kindi nari kugaho gusa ikibazo bagifite mu ntoki kuko barababonye kandi niyo modoka bashoboye kuyidentifiya urumva ko ni ibintu n'amakuru yandi azagaragaza byinshi nkeka ko biri mu nzego zibishinzwe akaba nta byinshi nabivugaho mukomeje gutambuka ariko naho bihagaze irakoze Francois dukomeje kandi kukwihanganisha agati katiretswe n'Imana ntawe ugahungabanya Francois abanyarwanda baciye umugani ngo umanika agati wicaye wajya kukamanura ugahaguruka Kagame yigize igihangange yashimuse Rusesabagina ariko mwabonye ko mwabonye abavuka bose bamaze kwabarindwe abo bavuka muri Amerika harimo umubirigi harimo muri Australia harimo muri Canada bose bagiye kunganira Rusesabagina kubera ibyo Kagame kwishimutwa rye ryakuzwe na Kagame ejo ahoza byigamba none ngo bageze naho ngo hari abantu ibintu banditse ntabwo turamenya ko ari byo ngo ko batangiye kubima ama visa ndetse no na Maitre Gatera Gashabana bakaba baranze kujya kumusura muzi ko hariya bapfunyikira abantu amazi iyo bagira ngo babakorere ishyano bakabashakira babavoka babo babandi bajya bakoresha muzi ko abayicarubozo oneho uwo bafashe baba mukubise baba mu jomgeza nshinge zabo bakamwemeza ibintu atanakoze akanabisinyira niko bigenda murabizi itekinika ryabo none ukurikije mu rwego rw'amategeko urabona biriya bintu Kagame azabije imbere urakoze Esperance kiriya ni ikibazo gikomeye cyane kubera yuko ni ikibazo tuzita ko ari iterabwoba mpuzamahanga buri ibintu byo kushimuta abantu ni icyaha gikomeye cyane kandi nkuko mwatangiye kubibona urabona ko bwa mbere Libu imugaragaza Libu yabwiye Rwanda ko ngo bafatanyije n'ibihugu by'amahanga ngo bashoboye kumufata ariko mukanya mu minota mike ishize nanimo mbona inkuru ishohotse ku gihe aho umunyamabanga mpuzabikorwa wa Libu uriya retired Kano Jano Ruhunga ndakeka yarimo avuga ngo ifatwa rya Rusesabagina ngo nta gihugu na kimwe kigeze kidufasha urumva ko rero hatangiyemo ibintu byo kwivuguruzanya ngira ngo agiye kunga mu byo Kagame jo yavuze ko ngo yizanye ngo yahigejeje urumva ko muri makeya hari pressure ibariho kubera ko bagomba kuzasobanura uburyo bamugejeje hariya kandi mutirengagiza ko hariho n'ikindi gitutu kirimo kuva muri South Africa babasaba gutanga bari abantu bakoreshejwe mu kwica Patrick Memo no kurasa uriya General Kayumba mu gihe barashije General Kayumba nabwo ni nk'isi batatse mwibuke ko bari bari muri cya gihe hariho umupira uhuza isi yose bari muri World Cup bari South Africa aribwo babikoze hariya naho byabaye ikintu gikomeye cyane nayo iriya twabyita ko hari uguhungabanya umutekano w'isi yose kubera ko kirya gihe muri South Africa hari hahuriye ibihugu byose by'isi babona ko rero kari agatsiko mu kintu kijyanye na terrorisme internationale n'aba mbere nk'uko umuntu bita Ivode yigeze kubivuga ngo ni byihebe nibyo koko urabona ko ntacyo batinya gukora ariko bigarutse kuri Rusesabagina murabona yuko Kagame jo yasubiye inyuma ati nta bihugu byadufashije none mukanya mbonye no Waribu nawe abisubiye muri umunyamabanga wa Waribu nawe abisubiye mu aravuga ngo nta gihugu na kimwe cyabafashije kugira ngo agezwe i Kigali
ahari ahantu rero hari ikintu kihishemo niho ruzingiye urabibona ko sinzi bavuze ko Kagame jo ikiganiro yakoze rwose bizorohereza bariya ba avoka bazajya kuburanira cyangwa kuburanira gusesa bagina byinshi barabyivugiye igisigaye n'ukuzajya gukurikirana ngo bamenye se byagenze gute ubwo batangiye guhakana ngo nta muntu wigeze abafasha kugira ngo bamugeze Kigali ibyari byose ari byinshi duhishuwe kuva muri kiriya gihugu cy'Abarabu kugera Kigali cyane cyane ko indege ya mutwaye byaje kugaragara ko ngo yari imwe mu yari indege imwe ya kompanyi ari nayo icunga za ndege zindi za Kagame eshatu urumva ko mu by'ukuri niba ari indege ya kompanyi icunga za Kagame urumva ko ni Kigali yifitemo uruhare ikisigaye ni ukumenya ese yahageze ate ko tubizi ko atagomba kujya Kigali mw'iyo migambi ntabwo yabirimo ntabwo ishoboka bari batangiye kwivugisha ngo nta gihugu cyabafatishije nuko bari abarabu bahise batangira kubabwira bati tudaboro twe na kimwe Rwanda nta masezerano dufitanye yo guhererekanya abo bita abanyabyaha kindi cya kabiri bati twebwe rwose ho ntawe twafashe yasohotse mu kibuga mu buryo bwemewe aho ngaho niho ruzingiye kuzamenya uburyo uriya mugabo yafashwe n'uburyo yagejeje Kigali hari ahantu wabonye ko ari na Kagame wese muri kwa kwiyemera atabisobanuye na muri Libu nawe urabona ko bavuguruje ibyo umuvugizi wa Libu yavuze bwa mbere urabona ko muri kwa guhuzagurika kwa Kigali akenshi na kenshi ntibajya batekereza ku ngaruka ahubwo batekereza iyo bahuye n'ikintu kibatambamiye ubu nibwo batangiye gukora icyo twakwita ubugororangingo ku mvugo zose zakoreshejwe igihe bari bamaze kumwerekana ariko rero nibyo tujya tubwira abari abantu ba Kigali hari ibibazo bikomeye cyane aho kugira ngo baspending ari amafaranga yose bagurira abaturage ubupfukamunwa ahubwo birirwa bafata abaturage ngo bavanemo ibihumbi icumi kubera ko barengeje ya saha ya saa moya bafata amafaranga birirwa bayanyanyagiza mw'ibi bintu byo guhiga abantu bababwira ibyakagombye kuba bikorwa kabona ko babishyiramo ingufu nyinshi cyane mwarabyumvise na kabari babisaba kabarebe yarasabye ngo asaba abana b'urubyiruko bari hose ku isi kujya ngo bahungeta abantu badashyigikira ariya mafuti bakorera rubanda nkakore n'urwo rwego imodoka yanjye nasanze yatatse bayimenaguye bigaragara ko nyine ni muri ya gahunda baba barasabwe na Kigali na bakabarebe bariya ariko ikibabaje cyane ni ukubona nk'umuntu wo muri Canada yajya gufasha abantu bo mu gatsiko babizi neza kuko bizagenda kose igihe kizagira babakura rubanda kuko bizagenda kose turabizi neza ko bazabibazwa barashikwa n'ubusa ariko tugarutse ku kibazo cya Rusesa bagina urabona ko ni ikibazo amahanga yose yinjiyemo naranatangaye rwose mbonye ko ari abanyamerika ari abubongereza ari abo babirigi barashaka kumenya uburyo iri operasiyo bayikoze yo kumugeza i Kigali nkeka ko ari icyaha mpuzamahanga bakoze cyo kubura igishimishije umvije ko Kagame yongeye kuvuga ko n'abapadiri ntabwo natwe twese nyine ngo tuzisanga i Kigali tuzamubwira ngo rwose iyo ni iterabwoba mpuzamahanga baba bakora aho kugira ngo bashishikajwe no kuzamura imibereho myiza ya rubanda bashishikajwe no gukora ibibereye rubanda bo amafaranga n'ingufu babishyira mu kwirwa bahiga babwira amakosa bakorera rubanda bakagombye kuba ahubwo bahera kwizo critiques tuba tubaha bagakosora ibipfuye ariko kwibwira ko gucecekesha umuntu gufunga umuntu cyangwa kumwica ari byo bizatuma batinda ku ngoma ahubwo tuzabwira ngo bagumya kwiyongerera amakosa kandi bazabazwa mu bihe bizaza bicare babizi ubwo batangiye no kubyinjizamo rero babo za nshuti zabo tuba tubana nino mu bihugu by'amahanga
urabona ko mu buryo bagenda baspreadinga nyine bwa buhungabanye bw'umutekano bwa bwicanyi cyangwa ubugizi bwa nabi bwabo bisanzwe bizwi ko ari Burayi bahari za Amerika za Canada zahe hose no muri Afrika hose birazwi ko bashyiramo imbaraga mu gutera ubwoba abababwira ko barimo kugirira nabi rubanda mu gihe bakagombye kuba babyishimira kubera yuko buriya utagira umuntu mukebura burya nta bakunza bafite ubwo azagira abantu nkabareya w'inkoma amashyi nyine babategereje amafaranga ava muri rubanda bagahembwa ubundi bakaryama ari ku muturage muri banyahe bakamusenyera bakamujugunya hanze mu mvura muri covid yasaze ntihagira umuntu n'umwe uzabibaza ariko umuntu yaba ababwiye ati aha naha ibintu bimeze neza bo bakumva ko ikihutishwa ngo ari kugucecekesha mu buryo ubwo ari bwo bwose tubabwire ngo rero iryo terabwoba ryabo ari ukwica umuntu ikibi ni uko wapfa uzize icyo utemera naho gupfa uvugira rubanda kwitangira rubanda reka yuko ari ibintu by'agaciro kandi twongeye tubwire abantu ba Kigali ngo ni irigwari cyane bashatse bacisha makeya bakumva ibyo rubanda bababwira cyane cyane ko ntabyo babasaba uretse kuba hagahenge bakuna muri cumu bakumva ibyo babasaba ndumva ari cyo nawe mbivuzeho murakoze urakoze espera hari ikintu ngiye ngo nunganireho mu bintu Kagame ejo yavuze ko ku biganza bya Rusesabagina hariho amaraso y'abaturage ngo ariko wayafite no ku munwa we arajojoba urumva aramujojoba nk'imvura y'amahindu kuko ibyo nta n'ukeneye kubibwira Kagame kuko arabizi kurusha abazima n'abapfuye so kuvuga ngo Rusesabagina kuba Kagame yaravuze ngo Rusesabagina agomba gukurikiranwa n'inkiko kuko afite amaraso y'abanyarwanda ku biganza bye abanyarwanda babyumve neza ibi ni ikintu cyiza cyane kuba cyaravuzwe na Kagame ni ukuvuga ngo iyi ni evidence ihagije kuri bariya bavoka ba famiye ya Paul Rusesabagina kuko nta mucamanza ni ukuvuga ngo kuri Rusesabagina nta bucamanza akeneye kujyamo kugeza uyu munsi kuko umukuru w'igihugu yamaze kumuhamya icyaha mu gihe mategeko umuntu aba ari umwere kugeza igihe umucamanza acira urubanza akemeza ko kanaka atsinzwe n'urubanza Kagame we yararumutsindishije ejo bivuze yuko ntacyo umucamanza wo mu Rwanda mu gihe Kagame akiri perezida nta free trial Rusesabagina ashobora kubona mu bucamanza buriya bo twita ngo ni kangaroo court ubucamanza bukorera Kagame budakorera abanyagihugu ubucamanza butigenga urabyumva ni ukuvuga ngo kiraziya kikaziririza usibye na perezida n'umuntu wiyita ngo ni perezida w'igihugu buriya mu jenosideri Paul Kagame nta n'undi mutegetsi ushobora kwita umuntu yuko ngo ari umunyabyaha mu gihe akekwaho ibyaha bitari byemezwa burundu byemejwe n'urukiko ngo avuge ko ari umunyacyaha avuge ngo ni umwicanyi ngo yishe abantu avuge ngo afite amaraso y'abanyarwanda ku biganza niba bivuze ari perezida ni iki muteganya ko ubwo butabera bwa Kagame buzanzura iyi ni impamvu ituma abanyamategeko badefanda Paul Rusesabagina batagomba kwemera na rimwe ko niyo haba uko kuburana kuri ubwo bwicanyi bwakozwe na Kagame arimo gutsindira Rusesabagina ko uko kuburana kwabera mu Rwanda ko uko kuburana kwa naba hatabanje kubaho iperereza ryigenga mpuzamahanga ku bwicanyi bushinjwa Rusesabagina kuko bizwi neza ko bwakozwe n'abakomando ba Kagame kugira ngo abashe kwanduza isura ya MLCD abashe kwanduza isura ya FLN n'icyo kintu nagira ngo mvuge icyumvikane kugira ngo abanyarwanda bumve neza kuki Rusesabagina
atagomba guhirahira yinjira mu kitwa ngo ni icyumba cy'ubucamanza ahagara imbere yinjirwa abacamanza ba Kagame. Urumva kuko nta rubanza nuvuga ngo nta myanzuro imurengera n'imwe agomba kubategerezaho mu gihe umujenoside ya Paul Kagame bakorera yamaze kwanzura yuko ibiganza bye biri hamaraso koko kuba yamaze kumana icyaha cyo kumena amaraso y'abanyarwanda. Urumva mu gihe atari umunyamategeko iyo preza iyo uriya mwicanyi Kagame yaba umuntu ufite ubwenge ushyira mu gaciro yagombaga guhita yegura ava ku butegetsi yaba nko mu bindi bihugu bigendera ku mategeko kuko ntabwo perezida ashobora kwidemarika nk'umucamanza mu gihe izatari inshingano ze mu gihe bitamureba. Urabibona muri make nicyo namvuze. Murakoze inkino nyamwe nongera. Nagushimiye cyane James Munyandinda, nabo twari kumwe mwese mu biganiro mu kiganiro Pascal Manirakiza na François Mutemungu. Tugeze ku musozo. Mu gusoza ikiganiro abanyarwanda benshi bandikira radio umwe batubwira bati mudutabarize turashize iyi COVID-19 idukozeho, barirwa baduca amafaranga menshi bati urasoho kugiye guteka nimugoroba kuko arabona abonye mugasyata inzego z'umutekano zizakaza zikagukubita ngo ugomba guhama mu nzu. Mu Rwanda muziko benshi batekera hanze yacana iyo mbabura cyangwa se nayo mashyiga bakaza bakaba kubita bakabagira intere utuntu twabakatumena muzi amafaranga babaca buri munsi abaturage barakenye. Ejo noneho batwitse ni soko kandi ya soko ntabandi bari twitse ngo ryatwitse na ryatwitse twe na n'abantu bakagame bagira ngo barangaze abanyarwanda abari byo bahugiraho. None bakavuga bati Kagame wagiye mu ndakiye akabura agarutse aje kuvuga ibya Rusesa bagina ibibazo bitumereye nabi ubukene abana batiga imisanzu batwaka amafaranga batwaka ngo twatinze bati turapfuye. Noneho bati mudutabarize Kagame aratumaze. James Munyandinda ngira ngo akomeza usoza, ni iki wabwira abanyarwanda bazataka kugeza ryari bazarira kugeza ryari Kagame arabamaze koko ariko twese turabizi ese bo nta ruhare babifitemo? Urakoze cyane madame Esperance. Abanyamahanga uzava ikana irangiye ngo aze abohoza abanyarwanda, ni abanyarwanda bagomba kwibohoza kuko nibo banyiri igihugu, bagomba kwibohoza mu bwonko, bagomba gutsinda ubwoba, bagomba gushyira hamwe, bagomba guhaguruka bagahagara bagatinyuka kuvuga, bagatinya kwamagana ibitagenda neza, bagashyira ikirenge cyabo mu banyepolitiki bakorera mu gihugu nk'abari aba Victoire Ingabire, Babarafinda, Benay Ntaganda, urumva n'abandi. So icyo nshaka kuvuga hano nuko ibya Kagame kuba byonyine amaze amezi arenga atandatu yihishe ari imisoro y'abaturage ahembwa ajya buri kwezi gusoroma imisoro y'abaturage kuri konte ye y'umushahara yihishe ntacyo akorera igihugu, ari byo nakunze nise ejo bundi ngo natanze urugero rw'ifuku kujya kwisha mwobo nk'ifuku akajya paje kwakira umusara agasubirayo akisha ukwezi kumwe amezi atandatu abanyarwanda bakamubura akajya ategeka ari mu mwobo k'abanyarwanda bicwa bakicwa bagasenyerwa bakwakwa amafaranga bakitwaza COVID-19 bagashyirwa ku ngoyi. Ibingibi ni niyo mpamvu njye mbabwira nti abanyarwanda bagomba gushimira Padiri Thomas Nahimana n'uriya muvandimwe Kayumba abavandimwe Kayumba Rugema na Padiri Thomas Nahimana kuko icyo bakoze ni nko gufata ifumba y'umuriro ukajya ku mwobo w'inyaga ukayihungiza
ukuka uwo mwobo inyaga ikaburwa umekiro ikavumukamo yiruka icyo bakoze no gutuma uri yamwicanye kabombo wiwacu Paul Kagame avayo akavumbuka mu mwobo akaza hagaragara ejo akubita gatoki ku kandi ahigira padiri avuga tarabeshya n'abazagera hano atazi uko yahageze urabyumva kuko yamuvumbuye mu mwobo icyo nshaka kuvuga no niki nuko biri mu nyungu z'abanyarwanda nk'abantu bahemba Kagame si ubahemba niyo bamuhemba agomba gutonda iperu buri munsi ajya ku kazi kugira ngo ahembwe kugira ngo akore babirebe niba nabica nabice bamureba nabice bamukanuriye yo kubica ari mu mwonyaga bareka kwimwemerera urumva so je bavandimwe ndabashimira cyane ntazagira umuntu umuvuga ngo barabeshye niba ari strategy bakoresheje niba ari iki nababwira yuko icyo igikorwa bakoze iyo mode y'intambara iyo style bakoze yo y'urugamba rwo kuvumbura Kagame mu mwobo mu byukuri bakwiye kwishimirwa ntabwo ntazagira umuntu umubita ngo n'abanyabinyoma ngo barabeshya ngo niki niba batari bana niba batari bananyurwa nanone n'uburyo ejo berekanye iriya video kuko mu byukuri ubonye ari recorded ntabwo ari live hari impamvu nyinshi umuntu ashobora gusobanura zigaragaza ko itari live kuko ntabwo bigezeho na Kagame aza muri studio aza ngo yicaye televiziyo yagiyeho yicaye nkaho yari yaraye muri iyo ntebe muri studio ntibishoboka yagombaga kuza bamura macinga akicara mu ntebe nicyo abaturage bashaka kureba icya kabiri bagombaga gutanga nimero za telefoni zibaza nta nimero wigeze watanga telefoni muri studio nta wigeze watanga WhatsApp abantu bawezaho ibibazo abantu babayije ni binyamakuru bizwi nabyo bike bivuze iki bivuze ko batanze ibibazo byabo mbere bahamagaye mbere izo nuzo zabo ziba recorded izo call zabo ziba recorded inyandiko ibibazo byabo byanditse kuri WhatsApp biba recorded noneho bagiye baramufotora barabisubiza barangije ejo barabizana rebroadcasting urumva so bishatse kuvuga yuko ntabwo byari live mu byukuri ibira nabyo rero bishobora gutuma aba ba activist bavuga bati umuntu ntabwo ari we bakomeje kutegekesha intumbi ya Kagame nta uriho urumva so kuba bashobora gukomeza kubivuga jyewe sinshobora kubahakanya habe na gato nubwo wenda nanjye ntari convinke yuko Kagame yapfuye ariko nzi ko bafite ishingiro ryo kubivuga muri make nicyo namvuze ariko mbwira abanyarwanda nti ni insinzi bibohoza imbaraga ziri mu biganza byabo babimenye nicyo ngicyo nabamvuze murakoze ndagushimiye cyane James Munyandinda Pascal Imani nakiza usoza abanyarwanda bazarira kugeza ryari ese bazemera bape kugeza ku wanyuma urakoze madame Esperance icyambere cyo ni ngomba kuvuga umugabo witwa Che Guevara w'umunyagatine wabaye mu rwanyi impinduro amatwara amenyekanye ahantu henshi yavuze ijambo rikomeye avuga ngo impinduro amatwara cyangwa se impinduka ntabwo ari nk'urubuto ruhisha cyangwa se yavuka imbwa imanuka ihiye ahubwo abarwanyi b'impinduro amatwara cyangwa se abagabo n'abagore abasore n'inkumi bagomba kuri icyo giti nyine bakazana urwo rubuto iyo mpinduro amatwara bakayikora twebwe abanyarwanda nitwe ba mbere dufite responsabilité yo kwikura muri aka kaga turimo Thomas Sankara nawe yaravuze ngo umucakara cyangwa umucakara udashobora kwirevoluta kumucakaje ntawukwiye kumugirira imbabazi ahubwo mukwiye kumureka akaguma muri ubwo bucakara bwe natwe rero abanyarwanda dufite responsabilité yo kwikura muri ubu bucakara cyo mbwira urubyiruko cyane rugomba kuba narwo rugenda imbere icya mbere buri wese ahaguruke tuve mu rubuga rw'imikino tuve muri za showbiz tuve mu tubyiniro dusohokemo turengere u Rwanda dutangire tuganire kuri politiki dutangire tuganire ku hazaza h'igihugu cyacu
ntabwo nibaza njyewe paske nicyo nzabwira umwana wanjye ejo ubundi ahangaha igihe azasanga u Rwanda rumeze rutya agasanga narabyirutse nkabyirukana n'abandi ntabwo nibaza ko nzamubwira ko Kagame na FPR bafashe ubutegetsi nkamusobanurira ibya neocolonialism n'ibindi azambaza wakoze iki rero twebwe tugomba kumenya ko rero dufite ubushobozi n'uburenganzira bwo kubaka u Rwanda rw'ahazaza icyo dukeneye gusa ni ubumwe dukeneye ubumwe banyarwanda ho muri hose gerageza ujye ushake uburyo wajyana umwe na mugenzi wawe ndabizi nyine FPR yirwanyiriza kuducamo ibice idushyira mu moko cyangwa se inagerageza kwerekana ibidutandukanye kuruta ibiduhuza ariko nyine dufite ishingano yo gushyira hamwe yes nibyo rubanda twaratsinzwe abanyarwanda twebwe twaratsinzwe igihe dukeneye muri aka kanya ni ukwishyira hamwe tukishyira hamwe tukaza hamwe mu ruganiriro noneho tukanariza intege nke zacu naho twaguye noneho tukamara kubyanariza noneho tugahagurukira hamwe tugakuraho kariya gatsiko ari agatsiko tugomba kugakuraho ndetse n'abagize uruhare nabo bagira uruhare mu guhiga abantu no kubica tukabashyira mu butabera ubutabera bw'impinduramatwara byanze bikunze kuzabaho nacyo mbwira umuvandimwe umuvandimwe François Mutuyemungu bibasiye batangiye kwibasira bakamusanga hano umuvandimwe komera kuko iyi mpinduramatwara niko bigenda nibyo koko hari abazagwa mu nzira kandi tumaze gutakaza benshi kuri uru rugamba ariko uko byagenda kose impinduramatwara izagerwaho kabishwe n'ubwo nyine twese twazagwa kuri urwo rugamba abarutangiye cyangwa se hakagera y'umwe ariko iyo ni intambara tukwiye gukomeza kurwana rero muvandimwe François ndagukomeje komera ni uko nyine turi kurwana n'umuyobozi w'iterabwoba ukoresha kwica no kurimbura ntabwo yemera gushikirana cyangwa se kuganira n'ibyo ari byo byose ariko komera nturi wenyine kandi nzi neza kuzi neza ko hari abatubanjirije kwishyura ikiguzi cya kindi cya nyuma cy'amaraso aho ngabo nibo ni urutirigongo rwacu rero komera kandi nkomezanira buri muntu wese na mu Rwanda impinduramatwara aho ari hose gukomera kuri uru rugamba kugira ngo tuzabohore u Rwanda rwacu kandi uko byagenda kose aho abafa bose uko FPR yakomeza ibintu kose uko yashimuta kose ewe nibashake bazashimute kugera ku wanyuma ariko kugira ngo hazabe inkuru ngo abanyarwanda babayeho babigwari aho umugabo ahangara akihakana mugenzi we wundi yamuhaye uburyo bihagije natwe tugasubiramo iyo ntero ahubwo hazaba inkuru ivuga ngo hari abanyarwanda banze akarengane bagwa ku rugamba bose barashira kugira ngo tuzabe twitwira izina rimwe rero muvandimwe François namwe barwanyi b'impinduramatwara aho muri hose mukomere uko byagenda kose tuzatsinda murakoze urakoze Pascal Manirakiza François Mutuyemungu usoza abanyarwanda bose bemere babigwari bakomeze bayoborwe n'umuntu ukorera mu ndaki nka Kagame wihisha mu mwobo amezi atandatu agashira akaza nanone azana iterabwoba ntacyamariye abaturage urakoze Esperance biriya ni ibintu byanambabaje cyane kubona umuntu wari umaze amezi atandatu yarabuze ukaza nta bisubizo batanga nibwiraga ko wenda azaza agira icyo avuga kuri bariya abantu bo muri Kangondo ya mbere n'iya kabiri ariko wumvishije ko ntacyo abivuze ariko ni mu gihe kiriya kibanza niwe n'umugore bagishaka banyuriye muri Karera Denis murabizi neza ntacyo ari kubivugaho noneho nkavuga intico yabanje cyane nuko hari abandi banyarwanda baba baraho kandi babibona ako ugasanga baricecekeye aho guwa mugani koko ukabona nk'umuntu ex premier ministre Makuza ati njyewe rwose sinari ntibampaye ibyo kurya bihagije bikwereka ko bariya bagabo bose Kagame yabafatiye kunda aribyo bajya bavuga nyine ngo ukuri wakavugishije uraguhakishwa ariko akaba tuvuga tuti abo ntibazabura ariko icyo tuzi kandi gishimishije ni uko abari mwino mpinduramatwara turi benshi abibwira ko bazaducecekesha cyangwa bazatwica twababwira ngo nzongere mbisubiremo aho kubimbwa nabimva aho kuba nka Makuza ujya kuri televiziyo akavuga ngo Rusesabagina ntiyamuhaye ibyo kurya bihagije mu gihe yamufashije kumuvana i Nyamirambo aho yari ari wenda intambwe zashaka kumwica
uko yahageze arakuzi n'inzira bamunyujejemo arayizi kugira ngo agere Nyamirambo ngo yari kuri bariyeri yari kuri bariyeri niko bavuze ubwo imese yari kizavuga buri abaturanye be barahari nicyo kibazo kibagiye none ukavuga uti se abanyarwanda nkabariya ariko mu byukuri twe tuvuge ngo abantu turimo guhanira impindura amatwara rwose tuhagaze bwuma iryo tera bwoba ntacyo ritubwiye kuvuga ngo umuntu azakwica twe tuzafira icyo twemera ntongere mbwira aba bantu ba Edmonton hano ku groupe kabagizi banabi mbizi neza ko gakorera uriya Nyakarundi nabo barizi nabo baje kumenera imodoka barizi nongere mbabwire ngo baje ari babiri mu modoka ya Gordon SUV nongere mbamenyeshe ko rwose iminsi bahishiye byinshi ntacyo bazakura kitazamenyekana gusa barushyiko n'ubusa abashaka impindura amatwara ni benshi ikibabaje gusa nuko abo bantu bakorana na Nyakarundi hano Edmonton ibintu bajyaga wenda bagresa umuntu mu buryo bw'amagambo ariko kugeza aho baza kumena imodoka y'umuntu nongere mbabwire ngo ijisho rireba kurera muri rabareba kandi ibyo barimo byose umunsi mu munsi bazabibazwa akabari cyo nabivugaho murakoze ndagushimiye cyane François n'abari bakurikira radio umwe ndamenyesha intore zo muri Canada abamenye imodoka ya François ubutaha nibishoboka tuzabwira amazina mwagiye mu byigamba bamwe muzi ko ngo mwabayindashyikirwa ariko hari bamwe babavuyemo byatangiye kugera kuri radio umwe ariko turacyabafitiye akabanga tuzabatangaza hamwe na ekipe iraho ngaho yose yaje yakubuhunzi aho banyuze bakaza bakabeshya kandi barabasirikare ibyo byose amakuru yatugezeho kandi uko mukora muri ekipe mufitemo bamwe natwe badukorera bagenda baduha amakuru amanama mwakoze ibyo mwaganiriye ntabwo ngabo tuzabibabwira ariko murarye muri menge tuzabashyira ku karubanda kandi muzakurwa n'isoni kandi amategeko azabakurikirana nimutegereze gato banyarwanda kazi rero mu gusoza ndagira ngo nsaba banyarwanda kazi Paul Kagame n'agatsiko ke baje ari kazarusenya bica basahura kugezana n'ubu mumerewe nabi bo bararya ibisahurano mwebwe mwicwa n'inzara icyo nabasaba icyo radio umwe yabasaba ni ugushyira hamwe imugahuza ingufu kugira ngo twirukane agatsiko Makuza Bernard rero nizere ko iki gihe umaze waba warahaze ukagwivutu ntabwo narinzi ko waba ukibuka bya biryo cyabariye muri mikorine ariko igihe gihe wabonaga bikeya abandi bari mu mishanga abandi bari muri prafo abandi banywaga amazi yo mu migende nayo ntibayabone ndakwifuriza ko byazakugeraho isi ntabwo isakaye ukamenya uko inzara iryana ukamenya ko hari abashonje ukamenya ko hari abagize ibyago nawe nyiramirimo bagiye gukura inyamirambo ukaza bakagushyira muri hoteli ariko ukabuva mu muntu wagukijije uvuga ngo waranezerewe nawe ndakubwira ngo isi ntisakaye uri umubyeyi ariko wabaye mpemuke ndamuke ngo urarengera ingoma ariko ubutaha ni wowe mu bambere uzavuga uti naribeshye ariko nta n'uwo mwanya ntabwo uzawubona banyarwanda kazi mukomere nta joro ridacya mukomeze mugire ibihe byiza mukurikirana radio abana b'igihugura bafata ukabimaza Bruce mu mashuri ukohereza abawe mu mahanga iyo za Amerika no mu Burayi Kagame poro wezinga karago turambi ubwo bwicanyi bwawe igihugu cyacu waragifashe ucyubaka ibihugu bibi icyagatsiko kawe kabagashize na miliyoni zindi zicwa n'inzara Kagame poro wezinga karago turambi ubwo bwicanyi bwawe
gasabo na gakenye bakuzinutswe barambi ubwo bwicanye bwawe gisagara na gicumbi barakuvuma barambi ubwo bwicanye bwawe ugesera na burera barakugaya barambi ubwo bwicanye bwawe kagame poro wezinga karago turambi ubwo bwicanye bwawe Musanze na Muhanga barakuvuma barambi ubwo bwicanye bwawe Nyaruguru na Nyarugenge bakuzinutswe barambi ubwo bwicanye bwawe Nyamagabe na Nyabihu barakugaya barambi ubwo bwicanye bwawe Kagame poro wezinga karago turambi ubwo bwicanye bwawe Kamonyi na Karongi bakuzinutswe barambi ubwo bwicanye bwawe Ruhango na Rusizi barakuvuma barambi ubwo bwicanye bwawe Rutsiro na Rubavu barakwanga barambi ubwo bwicanye bwawe Kagame poro wezinga karago turambi ubwo bwicanye bwawe Kirehe na Kicukiro bakuzinutswe barambi ubwo bwicanye bwawe Nyagatare na Nyanza barakuvuma barambi ubwo bwicanye bwawe Ngororero na Ngoma bakuzinutswe barambi ubwo bwicanye bwawe Kagame poro wezinga karago turambi ubwo bwicanye bwawe Igatsibo na Huye barakwanga barambi ubwo bwicanye bwawe Rwamagana na Kayonza ni warora barambi ubwo bwicanye bwawe Dore igihugu cyose cyakuzinutswe barambi ubwo bwicanye bwawe Kagame poro wezinga karago turambi ubwo bwicanye bwawe Dora karere kose karakuvuma barambi ubwo bwicanye bwawe Habyarimana ngura mwivuganye barambi ubwo bwicanye bwawe Rora Desire na uramukindura turambi ubwo bwicanye bwawe Kagame poro wezinga karago turambi ubwo bwicanye bwawe Nakikwe turi yuramuhigira turambi ubwo bwicanye bwawe Dore Uganda yose barakuvuma barambi ubwo bwicanye bwawe Ifuni yawe yahasize umugani barambi ubwo bwicanye bwawe Kagame poro wezinga karago turambi ubwo bwicanye bwawe Muri Kenya naho barakugaya barambi ubwo bwicanye bwawe Muri Mozambique barakuvuma barambi ubwo bwicanye bwawe Muri Afurika yepfo bakuzinutswe barambi ubwo bwicanye bwawe Kagame poro wezinga karago turambi ubwo bwicanye bwawe Dore Uburayi bwose bwakuzinutswe barambi ubwo bwicanye bwawe Muri Amerika hose barakumenye barambi ubwo bwicanye bwawe Kagame poro wezinga karago turambi ubwo bwicanye bwawe Kagame poro wezinga karago turambi ubwo bwicanye bwawe